Ndaza ku makuru ari mu ikipe ya Rayon Sport. Mbere na mbere, igitaha ry'umutoza wa Ari nayo tugiye kujya, ari nayo. Umutoza Bruno Ferry yasabye uruhushya. Umubyeyi we, mama we ngo ararwaye, yasabye yuko yajyayo. Asiga ahagaritse Ariko abantu. Asiga ahagaritse uwitwa Asumani Ndikumana. Nanabonye rwose yabyukiye mu myitozo ye ku giti cye. Information yari ejo, Asumani yagiye ku myitozo ariko bamwangira gukora, ataha adakoze, bamubwira yuko yamaze guhagarikwa icyumweru. Kandi nubwo umutoza adahari, hari gutoza Rumami. Turabigaruka kuko na Feruzi yamaze kumvikana na Rayon Sport gutandukana. Icyo bakora ni ukumushakira imishahara y'amezi 2, akigendera nawe akagenda. Feruzi we byari bimaze, ni ukuvuga ngo Romami akiza, kubera ko Romami yaje bari gushaka umutoza mukuru, Feruzi we agomba kugenda. Icyo rero yari yabanje kwitondamo, kugendamo gakeya, ni ukwita imwirukana batabanje kubijyana mu biganiro, kugira ngo birinde za manza z'abatoza barega. We ni ukuvuga ngo Romami akiza, ubundi Aruna Feruzi we yari abizi ko agomba kuzaba mu ikipe ya Rayon Sport. Ariko Rayon Sport dore ikintu yakoze nge ntemera, ari nacyo kintu wenda nge ntifuza bikomeza no kuzana polémique rimwe na rimwe mu ikipe ya Rayon Sport no ku buyobozi bakeneye kwirinda. Bwana Murenzi Abdallah, urumva hari abantu banafashe iyi ntsinzwi ya derby basa nkaho bayihuje na Haruna Feruzi. Feruzi ubwe bazana Rumami, Rumami yabaye umutoza mukuru kuri match, murabyibuka, yakinnye mbere y'uko Bruno Ferry afata ekipe. Ya match yatoje Rumami, n'ubundi Haruna Feruzi yari amwungirije. Vuga ngo nubwo yari asanzwe muri ekipe, ariko na Rumami yari amaze kugira match atoza ubwe. Bruno Ferry yibereye muri stade, yarabirebaga ko umutoza uzaba ari uwa mbere mu bungiriza be ari Rumami. Yanavuze nti: "Se nibyo, ntibakoze ibi by'ingenzi ngo agende na mbere y'uko iyi derby iza, ariko se hari aho mu bitego Rayon yatsinzwe bya marquage mbi, by'uburangare bw'abakinnyi, Haruna Feruzi ari aho yahurira n'ibyo? Ariko ni byiza ko agiye kugira ngo wenda icyo kintu nacyo kijye ku ruhande." Ariko ntekereza ko nanone gufata match ya derby, twabonye marquage zipfuye, umukinnyi nka Dawuda ava hagati acenga akaza kurenga abadefanseri, marquage ipfuye ku gitego cya Sekiganda, kunanirwa kumarika Mamadusi uri abadefanseri babiri ba axial babiri, yaba bombi ari n'abakinnyi bazwiho ko bategerejweho umusaruro muri iyo match. Nanone njye mbona ntaho byahuriye, ariko ni byiza ko agiye kugira ngo icyo kintu kijye ku ruhande. Ariko se Asumani bigenze bite? Asumani muri ibi bibazo byanatangiye kuri match ya Muhanga. Buriya kuri match ya Muhanga umutoza yamusabye ko nubwo amuzanye mu kibuga akinira ku ruhande cyane. Niba mwarabonye, yaba ku gitego cya Kitoga n'igitego cya Jesus Sindi Paul, buriya ni umwataka kenshi wisangaga box, bisa nk'aho aturutse mu zindi département zo mu kibuga, ku ruhande cyangwa se hagati. Ariko Asumani aramwegera, amubwira yuko we yumva atari comfortable muri uwo mwanya ari gukinishwa, yifuza gukina kuri attaque. Noneho aramubwira, umutoza Bruno Ferry anamubwira ko ashaka kuzamukoresha kuri APR ku ruhande, ari nayo mpamvu abikoze kuri match ya Muhanga. Mwarayibonye muri match amushyira ku ruhande. Buriya ngo mu gice cya kabiri ahantu byabereye ibibazo dusoza, buriya yaramubwiye ati: "Ukomeze ukine ku ruhande," azana na ba Yves, ariko ahita abwira Yves ko ajya kuri pointe, Yves agakina ku ruhande. Umutoza biramubabaza ko yarazanye Yves ngo pointe, Asumani akomeze akine ku ruhande. Ariko baze kubireba n'ubuyobozi, umutoza amubwire ikibazo ni umukinnyi wakinisha atari buguhe résultat. Bareba babizi ko uwo mwanya wo kuri attaque gusa gukina ariwe atanga résultat, ari umukinnyi uri bukubonera igitego, no kuri derby yabikoze. Aho niho Aya nguko. kwibaza. Rero ubwo rero ni Rayon Sport, tuzakomeza kuyiganiraho ku munsi w'ejo no ku wa kane, tureba hamwe uburyo yiteguye imikino.